ariko ngarutse ku ihohoterwa icy'ingenzi numvise nkwiriye kubasangiza mwagiye mwibanda cyane cyane kuri igihe icyaha cyamaze kuba kuri victims habaye icyaha bigenda bite uko bihuzwa no kwiyahura biriho bigaragara nk'ibizamuka muri iki gihe ariko nka polisi mu nshingano ikomeye dufite ni ugukumira twebwe ikibanze gikomeye polisi dufite muri iki gihe ni ugukumira tugize amahirwe nk'igihugu nk'isi cyangwa se nka polisi cyangwa namwe bafatanyabikorwa mwese muri hano ibi byaha ari ibi bikorerwa mu ngo cyangwa se GBV ntibyaba abahanga cyangwa abashakashatsi mu by'ukuri bagiye babasaba ibintu byinshi byarigishijwe izi presentation zitangwa henshi ngira ngo n'ejo hari abo twari turi kumwe mu yindi nama yenda gusa n'iyi ariko ni kuki bitarimo kugaragara ko bigabanuka hakwiriye kwigwaho ni kuki polisi dufite mubona avuga bazajya mukwiriye kwifashisha nk'uko twavuze community irimo abantu benshi batandukanye ariko hari inzego z'ubuyobozi hari umuturage yego duhereye ku isibo tureke mutwara sibo ariko hari n'umuturage ariko noneho nka polisi dufite abapolisi ku rwego rw'akarere bashinzwe community policing bivuze ngo mu turere twose barimo noneho tukagira na community policing committees ni bagenzi bacu ni abaturage bagenzi bacu tugira yose volunteers ni urubyiruko tubana narwo buri gihe kugera hasi handi kugera ku mudugudu barahari twavuze ku kijyanye n'ubushobozi mu by'ukuri ntabwo abo bantu bose tugerageza kubigisha ari abapolisi bari muri uniform babona amahugurwa ntabwo navuga ngo arahagije kuri bose kuko nk'uko mubizi buri mwaka turarikurutinga tugira abashya binjira mvuze rero ngo twarabigishije bihagije naba ndiho mbeshya ahubwo duhora twigisha cyane ko kwiga ari uguhozaho ko ibyaha bigenda bihindura isura bigenda bikorwa mu buryo buhindagurika na GBV nayo iri muri abenshi tuzi ko ibyaha bihindagurika haje iby'ikoranabuhanga ariko n'ibyaha uko byakoranaga bisanzwe dusanzwe tuzi ari ubwicanyi ari irihohoterwa rishingiye ku gitsina ari irikorerwa mu ngo ari ugusambanya abana byose bigenda bihindagurika niyo mpamvu rero bidusaba guhora twiga no kwigisha nkabasaba ko bikwiriye cyane mu bafite ubumenyi n'ubushobozi cyane kuko birajyana kwigisha ziriya nzego zo hasi harimo mudasize n'abo bapolisi ndiho mbabwira nimujya kwigisha CNF mu mudugudu mukajya kwigisha mudugudu ushinzwe umutekano mutwara sibo ntimuzibagirwe na community policing committees bari hariya hasi kuko ni bwo buryo bwiza muzababonamo amakuru ngira ngo mu rwego rwo gukumira ibyaha dufashwa cyane nka polisi n'abo bantu bari aho nibo batubwira ngo aho icyaha kirabaye hakabura wenda ubushobozi bwo kuvuga ngo icyaha kigiye kuba ibyo bikunze kuboneka gake cyane nubwo ari byo dushinzwe ariko nibura baravuga ngo kirabaye tukihuta kuhagera niyo ribu yaba itaraza buriya dukunze kubahamagara twahageze kuko akenshi tuba turi hafi cyane havuga ngo rero abo bantu bakwiriye kwigishwa mu buryo buhagije kuri iki cyaha cy'ihohoterwa rishingiye ku gitsina by'umwihariko kurikorerwa mu ngo bihura cyane na n'irishingiye ku gitsina bakamenya kwegera bakigishwa kwegera abaturage nk'abantu bafite icyo babarusha kindi gishobora gutuma banamenya ko hari ihohoterwa ririho ritutumba aho hantu cyangwa ryatangiye kuko za kapozi cyangwa ya miryango yaduhaye ubuhamya abenshi turabafite abanyarwanda benshi hano mu gihugu baba mu ihohoterwa batabizi ko ari ihohoterwa ari uhohotera ari n'uhohoterwa batazi icyo barimo icyo ari cyo
nibura rero wahuguwe ashobora kujya kuri amenya gukurikirana agasobanukirwa akavuga ati hano hari ikintu nyamara icyo kintu ni hohoterwa rishingiye ku gitsina hari hohoterwa riho rikorerwa muri uru rugo wewe nyine ntabwo yari hagarika cyangwa se ntiyarikumira nibwo bizagera kuri izi nzego mwese muteraniye hano bireba kugira ngo turikumire kugira ngo turihagarike ritarabyara ikindi hatarazamo no kwiyahura cyangwa se no kwicana mu byukuri bigenda bizamuka nubwo bitugaragarira ko hazamuka uburyo bwo kuriportinga nkuko monana uhagarariye ribu yabivuze ariko ntabwo mpamya ko ari ku byaha byose twavuga yuko bitazamutse ibyaha bitazamuka hazamuka kuri reporting ntabwo ari ibyaha byose bireba harimo n'ibyaha bigenda bituzamukana mu byukuri bigenda bizamuka kera bitabagaho simbizi niba tubyemeranya ariko usambanya abana gukubita abagore cyangwa abagabo na kera ibyo byabagaho ahubwo nyine bya tukibera muri ceceka ba mama bakabazi ko ariko zubakwa ariko hari ibindi byaha tuzi neza ko biriho bigenda bituzamukana nka divorce simpamya yuko kera byabagaho ari byinshi wenda ntibiripotinga divorce kera zari nyinshi nkubura oyo ntabwo yari divorce n'ubu ngubu barahukana bakajya no mu mageto bakongera bakabyumvikana aho bakagaruka cyangwa imiryango ikabijyamo iyo ntabwo iba ari divorce kera barahukanaga imiryango ikongera ikabijyamo bakagaruka nimahohoterwa hari banakubitwara ariko ubwo urumva nyine turavuga ngo ibyaha byarariportinzwe cyane abantu bamenye ubwenge bwo kuriportinga tukumva ko bishobora kuba ari nta kibazo ibyaha byari bisanzwe kandi twabanye nabyo ariko mu by'ukuri ibyaha biriho birakorwa ari byinshi dushyira imbaraga mu kubikumira biriho birakorwa ari byinshi abantu bakabifata nk'ibisanzwe tukanabyumva ko ngo na kera byabagaho ariko mu by'ukuri si ibyo nk'ibi by'ikoranabuhanga sinzi kera niba byarabagaho se by'ikoranabuhanga kera ntiryari rinahari byarabaga ntabwo byabaga wenda iby'ihohoterwa niryo turiho ibyinshi byari bihari ariko bitazwi bitaripotingwa n'amategeko adahari kubera ko amategeko yaje tugenda tubimenya ariko nabyo bigenda bihindura ubwenge bwo kubikora ababikora bakamenya ubundi buryo babikoramo rero muri make ngiye icyo nisabiraga no kugira ngo harusheho kwigishwa referidas guhera hariya hasi kwigisha abantu baba mu baturage kenshi mpereye kuri community policing committees dukorana nabo umunsi ku munsi dufatanya mu gukumira gukumira ibyaha muri rusange harimo n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina nirikorerwa mu ngo of course niri n'abana nari ngiye kuvuga ngo simbizi niba hano barimo ariko n'abafite ubumuga naryo rirahari rikorerwa ngira ngo murabizi abana bavutse bafite ubumuga abantu bakuru bamugaye ushobora kuba hari umupapa cyangwa hari umumama kubera ko mwarimu banye neza kubera ko wagize ikibazo ugakora impanuka ayo mahohoterwa nayo arahari abantu rero bashoboye kumenya kubyidentifayinga hariya hasi twajya tubonera amakuru ku gihe tugakumira bitaragera ku rwego rwo kugira ngo bijye kuba ikibazo kiripotingwa kibyara ikindi kibazo kijye mu bushinjacyaha ikindi ni uko hamwe n'abafatanyabikorwa nanone ngira ngo ibyanjye ni ugusaba cyane cyane za Isange zariyongereye buri karere harimo Isange ariko urebye akarere uri kuko kareshya ni kanini biracyatuma na bya bindi tumenya nabyo nyine ari bikeya bimenyekana byamaze kuba nk'uko ari byo mwari mwakomeje kuvuga cyane n'abakorewe ibyaha benshi barabizinzika bikarangirira mu miryango tukazabimenya byararangiye bimwe bigaca n'intege abantu kubiripotinga bakabyihorera bikarangirira aho ngaho cyane ko hazabura ibimenyetso bamwe bo mu nzego z'ibanze akakubwira ati iyo tujyanye umuntu kuri polisi burakeje akadusanga mu rugo natwe na polisi komanda wa sitasiyo hari igihe avuga ati nafashe umuntu mufatiye ku rugo bari banabaje ko ari hahohotera wenda umukozi uwo ari we wese ariko yari ari hakora ihohotera
polisi kanyaruka kamujyana yamugezayo umugenza cyaha ngira ngo urabizi umugenza cyaha agafata ibimenyetso byabonye aho ngaho nta mu mudugudu nta wagarutse kugira ibindi bimenyetso bidatanga dosiye bakayisunike kagerayo aho igomba kugera bagasanga nta kirimo bakongera bakamugara bakagarwa ahandi kandi mu by'ukuri uriya muntu yakoze icyaha ibyo bintu bikagenda bica intege ibintu bikaba bisanzwe umudugudu akavuga ati ntituzongera kumufata n'ubundi aragenda akagaruka polisi bahamagara akavuga ati hari ahandi tugiye hapfuye umuntu uwo nimube mumuretse nimwe mumwifatiye aho ngaho ejo twari twamujyanye aragaruka cyangwa ejo mukumva ngo noneho bararega ko twamujyanye muri transit center kubera ko byakomeje bigaruka uriya muntu turamubona nk'umuntu umaze kuba ruharwa ariko mu by'ukuri harabura ibimenyetso bashingiraho kubera ko bitakurikiranywe kubera ko nta bumenyi buhari hariya mu mudugudu ngo bagende bamushinje babyegeranye bafatanye n'umugenza cyaha biboneke ubushinja cyaha ubona aho buhera hatanga ubutabera so mu by'ukuri hakenewe rero ko abantu muri rusange inzego bireba kugera hariya hasi cyane cyane aho hejuru mwebwe byinshi murabizi izi presentation zose ziri hano ndabizi abenshi si ubwa mbere muzibonye murabizi ariko ntimuba hariya hasi ntabwo mujya mufata ntabwo mujya mujyana cyangwa wowe unashoboye kumwifatira wavuga uti dosiye nzayihambiraho gikurikirane kuko ufite n'ubushobozi ukajya gukurikirana umugenza cyangwa ukajya mukubita ariko ya dosiye igeze ariko nta muturage ushobora gukurikirana ibyo bintu abazi yuko ubwo yamugejeje kuri polisi ubwo bamushyikirije ribu byarangiye bakabona umunyacyaha aragarutse mu by'ukuri babizi neza ko icyaha yagikoze ubumenyi buke rero buracyari imbogamizi biradusaba ko twigisha mu by'ukuri bihagije ikindi uretse kwigisha izo nzego bireba abaturage ngendeye kuri ziriya couple ibyo bavuze ubuhamya batanze hari abantu benshi babukeneye mu banyarwanda hari abantu benshi babukeneye byafasha hakwiriye gutekerezwa ami n'abafatanyabikorwa mu bushakashatsi bwo mukora mukwiriye gukora ubushakashatsi bwafasha ntabwo mpamya ko ari bano bonyine hari n'abandi hari abagiye bigira mu runana hari ibiganiro byinshi binyura kuri social media abafite amaradiyo cyangwa se na za televiziyo bajya bagerageza gukurikirana bamwe bikagenda bibafasha ariko ndavuga ngo biracyari bikeya tugereranije n'uko tubona iki cyaha kirimo kugenda gitera intambwe kisa nk'aho gishaka kuturusha ubushobozi kandi mu by'ukuri tubufite ntabwo twahora mu biganiro gutya twebwe nk'abafite ubumenyi bukeya ngo bizagire icyo bifasha umuturage uri hariya hasi wenyine kandi ariwe bigiraho ingaruka cyane nubwo no muri twebwe biba bihari ntabwo nareka kubivuga ngira ngo murabizi ko ihohoterwa ritaba mu cyaro gusa cyangwa mu batarize gusa umunsi mwashoboye kubona n'abize bakabaha ubuhamya bwabo hari abahohoterwa cyane cyane abagore ngira ngo Professor Kari yavuze ngo yavuze ati sinzi niba impamvu umubare munini w'abahohoterwa ugaragara ko ari abagore ati sinzi niba ari bo byorohera kuri reporting ntabwo ufite wenda ubushakashatsi nagenderaho ariko burahari bwagiye bugaragaza yuko ku isi hose bitewe n'imiterere ya sosiyete uko yagiye yiyubaka patriarchal society imbaraga zagiye zizamuka nyine zihereye ku bagabo of course ngira ngo mujya muvuga ngo kugaburira aragukubita simbizi hari imigani nk'iyo ngiyo ntagukubita wicaye ntabwo ari uko abagore aribo bashobora kuripotinga gusa tutirengagije ko hari amateka nyine yagiye atuma yigisha umugabo akigisha n'umugore mu buryo butandukanye bigatuma hari ushobora kuba yavuga hakaba n'undi utavuga bakaba bankubita nkarira umuhungu bamukubita avuga ati ceceka hasoni urarira nka gashiki kawe akumva nyine ntakwiriye kurira ayo ni amateka kandi aturuka muri twebwe aturuka
mu mibereho n'imirerere. So professor rwose ntabwo ari uko abagore ari bo bashobora kuvuga cyane cyangwa kurega cyane, ni mu bikurikirana muzasanga ari uko abagore kugeza uyu munsi imibare iri hejuru, kubera ko ariko kuri aribo bahohoterwa cyane kuri GBV, nibo bakorerwa ihohoterwa cyane. Abagabo nabo barahohoterwa, kera ntabwo bari bigitangira, ntabwo amategeko agitangira kujyaho ntibari basobanukirwa niba nabo bemerewe kuvuga, ariko ubu bigenda bigaragara imibare yego ihari. Si yo nyakuri twavuga ngo abagabo bose bahohotewe barareportinga, ariko n'abagore bose bahohotewe siko bareportinga, still bose banareportinze. Umubare w'abagore uzakomeza uri hejuru kugeza igihe tuzashobora guhashyiriza, nk'uko muvuga tuzashobora guhashya ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Nkaba nasaba nanone, nk'uko nakomeje kubivuga, mu babyeyi abari hano cyangwa n'abandi tuganira nabo, ababyeyi b'uyu munsi, at least twebwe aya mateka atubwira ngo abana b'abahungu bakwiriye kwitwara gutya, abakobwa bakwiriye kwitwara gutya, kugira ngo babikomejeho uri buvuga ku ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye, ni twebwe tubica, ni twebwe tubatera ibi byose. Munana mukanya avuze ngo society ngo ni karande igendana ituruka mu bisekuruza mu muryango. Niba hari uwiyahwengera ngo nicyo ashaka kuvuga, hagomba kubamo n'abandi baziyahura. Byose ntekereza ko biterwa n'uburere n'imibereho y'iriya miryango yo dukomokamo.